Reka dutangire icyumweru cyacu dutebya, ariko ntibirangirire nyine mwo gutebya, kuko inyuma harimo akantu k'isomo. Urebe uburyo Abanyafurika ubwacu tuba tumeze nk'aho dusuzuguritse pe, ariko bimwe biri hasi cyane. On réunit des profs d'université d'Afrique dans un avion. Hari nyine abarimu ba kaminuza imwe yo muri Afurika bari mu ndege. Avant le décollage de l'avion, on passe une information. Mbere yuko indege nyine ihaguruka, iyo yarimo abarimu noneho babaha ubutumwa buvuga ngo votre attention s'il vous plaît, l'avion qui va bientôt décoller a été fabriqué par vos étudiants en physique, chimie, en mécanique, en électricité, en informatique, etc. Aha, indege nyine mbere yo guhaguruka babaha ubutumwa buvuga ngo mwitonde, indege igiye guhaguruka mu kanya yakozwe n'abanyeshuri banyu ba fizike na shimi, ubukanishi, amashanyarazi, ikoranabuhanga n'ibindi. Aha, aussitôt dit, les profs se précipitent pour descendre. Bakimara kwivuga rero abarimu nta kindi bakoze bahise basohoka mu ndege nyine. À la fin, il ne reste plus que le doyen des facultés sciences et techniques à l'intérieur de l'avion. Ubwo nyuma nyine mu ndege hasigayemo ubwo ni umuprofeseri nyine cyangwa umwarimu ukuriye ishami rya siyanse ndetse na tekinike, niwe wenyine wasigaye mu ndege. Etonne, on lui demande pourquoi est-il resté. Ubwo nyine abari mu ndege urumva bamwe bayobora indege cyangwa se abapilote cyangwa n'abakozi bo mu ndege baratangara, uwarimo atanga amakuru nyine abaza uwo nguwo wari usigaye, kuki wowe usigaye. Il répond, ubwo nyine uwo mwarimu wasigaye aramusubiza ati j'ai une entière confiance à mes étudiants. Undi ati ngewe abanyeshuri banjye ndabizera neza 100%. Si c'est eux qui ont vraiment fabriqué cet avion, niba mu by'ukuri ari bo bakoze iyi ndege, il ne va même pas décoller, nta nubwo ishobora guhaguruka. Ngo rero we yavuga ati niba kuko abanyeshuri bacu ari bo bakoze iyi ndege ntabasohoka njya ifite uwase ko igenda ikagera mu kirere ikagwa, reka ntibishoboka, ahubwo se yahaguruka itari bo bayikoze. Ngaho unyumve abarimu bacu nabo ubwabo baba bazi ko ibyo baduhaye ntaho byatugeza. Urumva ushobora kuvuga ngo karashekeje, ariko ngiye ku bwanjye buramba numvise nanababaye nimpa muta ntago nabeshya. Ok, reka tube turekeye aho ngaho, ariko icyo nkwisabira ni uko Konobo TV Rwanda Online tubabwire ko haba hariho ibintu bitandukanye, haba hariho ibintu bitandukanye bigize ubuzima muri rusange, ari ugusekuraseka, ari utuntu tw'ubwenge, ari ibintu byahindura ubuzima bwawe ukava mu gice kimwe kubera kwitekereza ukajya mu kindi, byose ni ibintu tubaha. Ari ibintu by'urukundo, urukundo rwo mu muryango, urukundo rw'ababyeyi n'abana, urukundo rw'abashakanye, urw'abasore n'inkumi, mbese ikintu cyose wakenera Konobo TV Rwanda wicayeho ukagenda ureba inkuru zigiye ziriho zitandukanye hose wakibonamo pe. Tugira amafilime dufiteho se yitwa Isi Suisi, tukagiraho filime zitwa Mr. Big Zevo, hariho komedi, hakabaho inkuru imbarankuru cyangwa se imbwirwaruhame, hakabaho ni byinshi cyane tubafitiye. Hari abatumirwa tuzana bakaduha ubuhamya, ibiganiro binyuranye, hari umuvugabutumwa, hari abahanuzi, mbese ikintu cyose tugerageza kugira ngo tugikore, kugira ngo buri wese ugana Konobo TV Rwanda Online ajye yibonamo. Turabakunda rero cyane, icyo tubabwira kudukorera subscribe, like ndetse na share. On vous aime beaucoup et beaucoup.